Ndabashimiye ko mwatangiranye nanjye muri iki gihe kitoroshye namba gikomeye mukomeza kubana nanjye kuva ku munsi wa mbere kugeza ubu ngubu dukurikiriyo mwambaye hafi ari abo turi kumwe hano n'abari kubireba onulayini mwese ndabashimiye mwamfashe mu mugongo biranezeza kuba naseka cyane muri uyu mwanya nibyahita bizi ko bikwiriye ariko mwumve ngo mu mutima wanjye ndanezerewe kubabona gutyo muncagaye ku munsi wo kujya Gisororo n'i Nyarugenge ku munsi wo kuwa kabiri no kuwa gatatu byankoze hano Imana yo mu ijuru ibaho umugisha mwinshi cyane ndashimira abanyamakuru Sabe aho uri hose wiyumve ko ngushimye ku bwitangire n'umurava ndetse n'umuryango mugari w'isimbi na Chitanda gushimiye ubyumva aho uri hose mbese abanyamakuru mwese Imana yo mu ijuru ibamera umugisha Tijara bamenya abahanzi mwaranshimishije n'abakristo ndabashimiye nshimira itorero ryacu rya DPR nshimira diaspora nshimira amachachi nshimira n'igihugu cyacu ubuhamya bwo bwaratanzwe ndumva kubirenza ibyo nabindi ndi burenzeho usibye kongera gushimira umuryango wanjye n'umuryango wa Sheri mwahagaze neza Imana ibahe umugisha ndetse n'abana banjye mwagaragaje ubwitange bukomeye muri ihangana namwe ntimwahiranwa n'agahinda muhabwe umugisha n'Imana Mama Pasteri arashimye ntabwo tubisubiramo ntabwo twabona icyo tubahemba nshuti bavandimwe baturanyi bahangaha ba Pastor Theogene diaspora yavuze abanyamakuru yabavuze amatorero igihugu byose yabivuze ntabwo mbisubiramo ahubwo njyewe ndashimira Imana cyane yababashishije namwe mwarabyiboneye protokole ko yari imeze inzego z'igihugu zishinzwe umutekano ziradufasha mu buryo bwose z'ingeri zose amaradiyo yo muri iki gihugu atandukanye hano murabona ko hari akagendo mu gakeya abantu baritanga batanga ubutunzi bwabo batanga igihe cyabo Imana ishimwe Imana ibahe umugisha hanyuma rero nkuko mubizi mu muco nyarwanda habaho gusoza ikiriyo ariko bitabujije ko umuntu yajya anyaruka agakomeza akareba umuryango yajya anyaruka akareba umuryango akareba basigaye bangana rega yego uyu mwana niwe washinguye papa we uyu muhungu mukuru umuco nyarwanda rero iyo umuntu yashinguye bagira icyo bamugenera cyangwa bamugabira twamugabiye inka urabona ko nabasetse yabimenye ashobora kubakunda inka kandi n'abandi bana ntabwo tuba tubavanguye iyi ni protokoli ntabwo yari kuza wenyine ntibigaragaza ko abana bamenye protokoli atahagara wenyine ntikunze afite abavandimwe hanyuma rero nk'uko twabibabwiraga dushima Imana yatubashishije kandi nk'uko mwabonye uyu muryango mugari wa Pastor Theogene ukorera amasengesho menshi
naboneraho no gushimira abantu twamenye bare mu bihugu bitandukanye bafasha amasengesho abantu ba muri diaspora muri iki gihugu hirya no hino bafasha umwanya bagasengera uyu muhango kuva bacyumva iyi nkuru incamugongo yageze muri muryango namenye ko hari abantu mu mahanga atandukanye bagiye mu masengesho n'ubu bakiyarimo kugeza iki gikorwa gisoreje turabashimiyeho muri imana idakiranirwa izabaha ingororano hanyuma rero dushoje ikiriyo ariko nubundi umuryango uzakomeza gusurwa no muryango mugari inkunga z'uburyo bwose amasengesho n'andi mikoro birakeneye muri umuryango murakoze turabashimiye kandi rwose mama pasteur Théogène turagushimiye turagushimiye tantine turabashimiye ko mwahagaze mugahagararira imiryango mukavuga amateka ukuntu habyitwayemo twari tuzi ko tari bubashe kwihangana guhagarika ku maguru yombi dushimiye Imana yakubashishije murakoze rero ababaye hano mwese n'abazakomeza kubaba n'abandi bari mu diaspora bateguye kurira indege baza kureba uyu muryango Imana ibabashishe twizeye ko tuzakomeza kubona ukuboko kw'Imana
gusaba umugisha komera imana amashyi
Ni mwemera mwese mukumbira ni mwumvira
amagambo tumaze gusoma n'urugendo rw'umwami wacu Yesu Kristo ubwo yari yegereje umunsi we wo kudupfira. Haleluya. Urupfu ntabwo ari uyu munsi rutinyitse uhereye kera rwahoze rutera ubwoba abantu. Njyewe nagize igihe numva imbaraga zo gutinya urupfu ziranyegereye biruta indi minsi nari narabayeho. Ngira ingorane numva izo mbaraga zibaye nyinshi kuri njye kandi zinsatira ndi umupastori. Nibaza ko ushobora kuba hari ahantu natsikiye, ntangira kumva urubanza muri njye. Ntekereza umuntu nabwira ibimbayeho ndamubura. Sanga ningira umupasiteri mbwira nkumva igisubizo ari bumpe, nanjye ubwanjye nakiha ndakizi. Ibisubizo abapastori bakunze gutanga ku gihe nk'icyo. Ntinya no kubibwira umugore nashatse, kuko nawe natekerezaga ko ari bwumve ko nagize intege nke, kuko nari umwe mu bigisha bavuga ko yari ugihinduye irembo. Kuritinya rero nkumva bishobora kuba kumbera ikibazo kandi bigasitaza abantu. Nishakira igisubizo. Izo mbaraga zamfashe mu gihe nari nsubiye inyuma ndimo ntangira kugarura amateka yanjye. Umuntu wese ashobora kugira impamvu buryo umuntu arihariye n'ikinege. Ushobora kugira ibyo duhuriyeho ariko nkagira n'ibyanjye by'umwihariko. Nasubiye mu mateka yanjye mbona imyaka yanjye irimo irakura, irimo irasatira iyo data yagiye afite. Nibuka ko mu mateka yanjye ntigeze ngira umugisha wo kubona sogokuru. Hawe nabonye. Mbitekereze nsanga nari mfite umugisha wo kumubona kuko navutse ku muhungu we wa kabiri. Murumva ko nari mfite umugisha wo kumubona kandi mvuka ndi imfura ye. Birancika sinamubona. Nibuka ko ntaruzuza imyaka 30 nisanze ari njye mukuru mu muryango mugari wacu. Bambona nk'umusaza, nta mukuru, nta data wacu, nta data, nta muntu w'igitsina gabo uhaba undusa ubukuru. Nanjye mbona ndimo ndakura, ndagera igihe bagendeye, ntangira kurutekereza ko rundi bugufi. Sinagira uwo mbwira, ahubwo ntangira kwibaza ko nshobora kuba ubukirisitu bwanjye bwarapfungutse. Nibwo natangiye gushaka kugira ngo menye icyo impamvu ibyo bindiho. Soma aya magambo nsanga Yesu wabambwe ku musaraba i Gorogota nawe yegereje iminsi ye, nawe yaravuze ngo niba bishoboka. Haleluya. Arwumva hafi rumwegereye kandi yahisemo, yaje abizi, azi ko ari igikombe aje kunyweraho, ariko ngo arwumve uko iminsi igenda irumusatiriza. Nawe yumva atangiye kumva umunsi wakigira, yaravuga ngo niba bishoboka iki gikombe kindenge. Ndetse ubwe ngo yaranabitekereje. Bibiliya tubwira ngo agiye gusenga, umurongo wa 38 uravuga ngo yagize umubabaro, waravuga ngo wenda kumwica. Gutinya urupfu birashoboka ku muntu wese. Haleluya. Nyuma maze kubona Yesu uko byagenze, umurongo we wa 41 yaravuze ngo umutima urakunze ariko umubiri uranze. Nibaza impamvu umutima we wabishakaga ariko umubiri urabyanga. Soma igitabo cy'Itangiriro ibice 7, ibice 2 umurongo wa 7. Bibiliya iravuga ngo Imana ire mu muntu
ngo yafashe umukungu guwo hasi uyu nguyu ngo irawubumba iwukoramo umuntu usukunsa usukungu ko usa iramubona ngo ariko irangize isanga si umuntu ntacyabasha gukora bibiri ravuga ngo uwiteka imana amuhumekeramo umwuka w'ubugingo ngo abo bugingo buzima haleluya haleluya umuntu abarabonetse ariko aboneka agizwe n'ibintu bibiri bitandukanye aboneka agizwe n'umukungugu wavuye mu gitaka kandi aboneka agizwe n'umwuka w'Imana wavuye ku Mana uwo ni uhagaze imbere yacu uwo nguwo ni urahuye umunsi umuntu arimo babiri arimo wavuye mu itaka akava n'uwavuye akabamo n'uwavuye ku Mana abo bantu bombi kubana mbyumve numva ni ibintu bibyibushye uwavuye mu itaka buryo umuntu afite igice kimwe cy'isi ijana ku ijana ijana ku ijana uwavuye aha mu mukungu gurya n'isi yuzuye itaburaho igice itaburaho milimetero n'isi afitanye isano n'isi byuzuye uwo kandi ari iwabo ntajya ashaka kuhava akagira n'undi babana baturanye amanywa na nijoro wavuye ku Mana nawe ufite ubumana ufite ubwenegihugu yo mu ijuru ufitanye isano n'Imana ijana ku ijana abo rero gutandukana kwabo ntibijya byemera biragora uwo niwe wari wanzengereje wambwiraga ngo bene wanyu barapfuye umuryango w'iwanyu ntibarama abagabo baho ntibarenzi y'imyaka nawe urayigejeje itegura urugende uwo niwe wabimbwiraga nabyumva nkumva mpinze umushyitsi nkumva ashatse ikintu nkumva bibaye ikintu uwagira umwe iruhande rumwe rugira n'isano n'isi urundi rukagira n'isano n'ijuru impamvu abantu batinya kugenda uwavuye mu ijuru akumburi wabo yakumburi wabo yakifuza gakondo yakifuza gutaha yakifuza igihugu wa muhungu yahoza tubwira undi akamubwira ngo nusigura musize hehe wogacwa urabunsize hehe narya gifiriti ngufite kuko amaze kugenda iyo umwe agiye undi firiti ntiribwa iyo umwe agiye akaboga ntabwo karibwa kandi umubiri uragakunda iyo umwe agiye nubwiza na gaciro karasigara uyafite agaciro kuko wavuye ku Mana bakiri kumwe iyo batandukanye undi aragatakasa agasigara wenyine ahora mukurura mubwira ngo ntusige ntusige nusiga amafaranga nari ntunze ntacyo abakimaze arapfa ubusa nusiga amashuri nize ntacyo abakimaze nusiga banyitaga izina ryiza muri karitsiye nusiga rirarangira urajyana naryo uransiga bigende gutagahora mukurura amubuza guta Haleluya. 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 Aba bagabo aba bantu babiri baba muri wowe bibiri iravuga ngo umugabo n'umugore ngo nuko Imana yabare. Ntabwo ushobora kuba muri iyi si nibikunda yaba bantu babiri ijuru n'isi bitaguhuriyemo ntibyemera. Aba bantu babiri ntabwo barya bimwe. Kurya mubabona uwavuye mu ijura ry'ibye nubwo babana nuwavuye mu isi nubana n'isi nawe akarya ibye nubwo babana ntibarya bimwe uwavuye mu isi akunda umuceri akunda ibijumba abandi bakunda icyayi abandi bagakunda n'ibindi byose wakunda ibyo nibyo arabikunda ariko uwavuye mu ijuru ntajya aryaho nawe agira ukuntu uko arya haleluya ubutumwa bwiza bwa Matayo ibice bine umurongo wa kane Yesu yabibwiye Satani aramubwira ngo umuntu ntabwo atungwa no mutsima gusa. Haleluya. Ngo ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana. Abantu bazi ngo gutegura indyo yuzuye ariko ndagira ngo nkubwire ngo gutegura indyo yuzuye ni ugutegurira abantu babiri bombi. Abandi basoma aya magambo bakagira ngo umuntu ntatungwa n'umutsima. Umutsima utunga umuntu ahubwo ntabwo ari wowe wonyine. Umutunga uruhande rumwe urundi rugasigariraho umuntu kugira ngo urye indyo yuzuye urye umutsima ariko karya n'amagambo ava mu kanwa k'Imana haleluya nibwo ububagaburiye bombi nibwo bashisha umuntu wundi wa kabiri uyu nguyu wagiye gikuba kigacika Theogene ubwo yajyanye nawe uyu nguyu ntabwo atungwa n'ubugari bwabuza ashobora kubaho ahubwo natungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana
aya batabayirizi abantu bayaryagira ubuzima agira uko abayarya bagira uko basaba agira uko bavuga bagira uko bagenda kandi niyo umuntu afite ikibazo cyayo aragwingira abantu bakabimenya bakamenya ko ashobora kuba arya umutsima ariko amagambo atayarya ganira n'abantu bana n'abantu kamenya ko atunzwe n'umutsima ariko amagambo yo ntayagira nta kintu yabonyeho ni byiza ko tubimenya kugaburira ababondo kugira ngo umuntu abo umuntu muzima buryo wagiye nuwo nguwo wajyaga rya magambo uwaryaga ubugaraburishwaga nuko babaga bari kumwe ntabwo bijya bikunda uwo nawe yagiye iwabo undi nawe asigari wabo kuko nubundi bahuriya ntabwo bahoze babana Hallelujah. Hallelujah. Umwe yavuye mu ijuru undava. Uwina rasigara ni uhora dukurura tubwira ngo tugumane ngo iminsi ngo tugumane kugira ngo akomeza turyeho umunyenga. Ariko dufite iwacu. Hallelujah. Dusomya andi magambo ndimo ndashaka gusoza. Yanditse muri Zaburi 116 umurongo wa 15. Umwanditsi yaravuze ngo urupfu rw'abakunzi be ngo nurwo igiciro mu maso y'Imana. Aya ni amagambo meza umuntu yayibazaho. Bibiliya ntigigira isoni igivuga ibintu ku munsi nk'uyu ukumva ivuze ibindi bintu ukibaza ngo se ishatse kubihindura ibirori kandi wari umunsi abantu bakwiye gutaka ariko Bibiliya ntigigira isoni. Umwanditsi ndatekereza ko ari umubwiriza ibice 7 umurongo wa 2 yaravuze ngo umunsi wo kuvukaho nguruta umunsi wo gupfa Bibiliya ntabwo igigira isoni zo kuvuga ibintu nk'ibyo umunsi wo gupfaho uruta umunsi wo kuvukaho ibyo ni ibintu bicuritse ku by'ubuzima ariko ku mana biracurukuye birahagaze Imana irabizi ku munsi wo kuvuka uwo nguwo ni umunsi nyine ufite ukuza ariko igitumye uvuka kizagaragara kandi kizagira agaciro ku munsi wo gupfaho kuko nibwo ijuru rizasarura nibwo rizeshuwa cyangwa se rikabona ibyo byakoreye nuwo munsi buryo uyu munsi yagiyeho uyu mugabo buryo ijuru nibwo ryanezerewe nibwo ryishimye kuko rivuze ngo riramucyuye ntabwo ijuru rihombye imbaraga zyatanze kuri we amaraso yamenwe kuri we umwuka wera wamugendagaho kumanywa na nijoro ntabwo wapfuye ubusa ijuru rikishima rikanezerwa Hallelujah. Hallelujah. Iyo mpamvu uyu mwanditsi wa Zaburi yabivuze gutya aravuga ngo nurwo igiciro hari ibintu bitatu ngira ngo mvuge nurwo igiciro kuko Yesu ataruhiye ubusa. Yesu wamutaruye akamukura hahandi yajyaga yivugira ubwe akahamusanga agatanga ibiguzi tutazi uko bingana ariko ijuru rizi agatanga ibitambo tutazi uko bingana ariko ijuru rizi uriya munsi iyo apfuye agikiranuka nibwo ijuru ryishima rikavuga ngo burya ntabwo Yesu yaruhiye ubusa Hallelujah. Hallelujah. Icyama tukabizirikana twese ntituzakoze isoni Yesu akazabimenya ko burya ataruhiye ubusa twahaye agaciro amaraso ye yamenetse icya kabiri itorero n'abitorero barishima kuko babizi ko aho agiye bazamusangayo umukunzi we yagiye ntabwo itorero ricura umuborogo riravuga ngo aho agiye atubanjirijeyo natwe tuje tumukurikiye Hallelujah. Cyane ko uyu we narabibabwiye mu ntangiriro z'iki cyumweru gishize yasize atubwiye ku cyumweru ku itariki 18 yaratubwiye ngo umunsi napfuye ntimuzarira Hallelujah. Hallelujah. Narababwiye ngo mpamanya n'umwuka undimo nkurikije ibyo yavuze nkurikije ibyo numvise Imana yavuze mpamanya n'umwuka undimo ko ari mu ijuru kandi narababwiye ngo ibirenze ibyo muzabibaza umufasha we nawe ashobora kubabiza kuko ibyo nabonaga n'ibyo nabonye byanyeretse ko nawe abizi kuko nawe nzi igice cye gitoya cy'uko abana n'Imana icya gatatu gituma umukunzi w'Imana ari uw'igiciro ntasiga urusaku mu muryango Hallelujah. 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 Ntasiga abasize bajya kwisobanura
aho yahemutse aho yavuze nabi aho yanduranyije kuko ari inshuti y'Imana asiga umuryango we mu mutekano mu minsi yashize umuntu umwe w'Imana yambwiye ngo umuntu wapfuye ahantu yakoraga abana bamare gupfa barajyayo baravuga bati turabizi data yari umugomo usibye namwe natwe ubwacu twari twarafashe ku munwa none ntimuzaduhora amakosa data yabakoreye tuje gusaba imbabazi mu kimbo cya data baramaze kumushyingura ari ku rupfu rw'umukiranutsi ibyo ntibihaba abana ntibajya gusaba imbabazi umugore asize ntajya gusaba imbabazi rubanda atuwo musize n'igica ndabizi ntabwo mwabana ngo abe yarabuze guhemuka umugabo asize nawe ntabwo ari uko bigenda urupfu rw'abakunzi b'Imana n'urw'igiciro ku maso y'Uwiteka haleluya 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 hari umunsi umwe nabaye ku kiriyo ntabwo nari nzi ko abantu bajya bafashwa bari ku kiriyo ntabwo nari mbizi urupfu rw'umusaza umwe umupasiteri sinshaka kumuvuga twari tururimo ku kimironko mu ijoro umwigisha aratwigisha hari igihe umuntu yigisha amagambo usanzwe uzi uvuga ariko yayavuga ukumva muri wowe acumisa ahantu utigeze wowe wicumita kandi ibyo nawe waruyafite waruyaza arigisha ngo agere ku rupfu rw'umukiranutsi aravuga ngo urubyaro rw'umukiranutsi ngo Imana igi rwibuka ngo iraruzirikana kugera ku gisekuruza cyakane haleluya haleluya aravuga ngo iraruzirikana kugera ku gisekuruza cyakane mu maraso y'abana be mu maraso y'abuzukuru ayabuzukuruza nayo ubuvivi ngo Imana igiye areba ikongera ikamubonamo ikavuga ngo nabo kurukirye rwa kanaka ikibuzi nabi ikibuzi kibi ikavuga ngo ibyo navuganye kuko hari ibyo yavuganye nayo asize adasohoje aba bana mwareba gaha bazabiri n'ukuri ndagira ngo mbabwire ngo babana ntabwo bazasabiriza kuko hari aho se yabitse kugera ku gisekuruza cyakane Imana izabibuka haleluya haleluya ibyo ni bimwe mu bujya bifata abagabo babitekereza akavuga ngo ya ndeka mbanze nirerera abana ndagira ngo nkubwire ngo nukugera ku gisekuruza cyakane Imana irabibuka haleluya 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 Imana izabibuka ndagira ngo soreza ababyeyi bagusigira amasambu Imana ikayaha abandi ibyo nabirebesheje amaso bagusigira amafaranga ikayihutisha ukagira ngo bigenze ukundi ariko umugabane bagufatiye bakubikiye mu biganza by'Imana nta wujya wuvuvunura uribwa n'uw'Imana yawubikiye haleluya ntabwo bikunda amasambu arashira umuntu akandagara ibintu biragenda bica mu myanya y'intoki ariko icyo umukiranutsi yafashe yabitse ku mutima w'Imana nta ukihiba kirindira nyiracyo kugeza igihe azazira ibyo atahembewe ibyo yabitse ku mutima w'Imana bizarera ababana bizarera uyu mupfakazi bizamubyibushya kuko Imana izamwibuka ko ari mukate Teugene izamwibuka ko hari amajoro yaraye wenyine kandi bagombaga kurarana izibuka urukerera muri iyi minsi yabyukaga sasa bakamusiga mu buriri akatsa imodoka akajya mu murimo w'Imana birya iyo abibika ahantu uyu munsi iyi minsi tumaze tuba tubiriye ariko kuko yabibitse ku mutima w'Imana Imana ntabwo izamukurira amaho kuko urugo rw'umukiranutsi Imana irarwibuka iraruzirikana urubyaro rw'umukiranutsi Imana iraruzirikana ikamenya ibimukwiriye ubaho hari niho hari imbaraga kurutaho yarari kuko afite agaciro ku Mana bari kumwe uyu munsi ntabwo umuryango we wakwandagara ntabwo wawutunga urutoki ngo Imana ibure kuruzaho kubera ko n'urugo rw'umukiranutsi haleluya Uwiteka Imana arashoboye ubwoba bw'urupfu njya numva ashaka iyo bibaye gutya numva nanjye nagenda kandi kantu nkumva birongeye biramanutse nkavuga ngo nuko nkibyambaye byombi ariko ndabiza umunsi umwe umuririmbyi yaravuze ngo ningera ku nkombe ya rwaruza
Hallelujah. Hari ibintu Imana ikorera igihe isaha y'Imana nigera n'ukuri ntiriwe munsengera nta nunsengeye ibyampa gutinyuka. Nzahagarara nkomere ngeza aho hafi nambukane nambuka abantu bagire ngo ntabwo biba bagire ngo ntabwo ari nge wavugaga aya magambo. He babone birahindutse bibaye ukundi Imana iduhe gutinyuka izabiduha. Ni muhumure nuko umubiri ukiri kumwe n'ubugingo kandi uracyadukurura kubera ko turi iwabo ariko umunsi ijuru rizakinguka tuzawusiga tutawusezeye nubwo hari abajya bavuga ngo bazawusezeraho nge ndumva nta mwanya nzafata wo kuwusezeraho nzagenda usigare kuko Imana nibikora yakingutse ikaduha gutinyuka ni kumuririmbye yabivuze tuzambuka ntawe dusabye ngo dufate akaboko tuzambuka ntawe tubwiye ngo dushyirireho igiti tuzambuka ntawe dukuye ngo tuzanire ubwato tuzatumbagira dutahi wacu iwacu kandi imirimo twakoze igende duherekeje idukurikiye ntacyo tuzayisigaho hano kereka ibyo twahasanze nibyo ngibyo nyine tuzabisigana nayo ariko iby'iwacu tuzabijyana kuko niyo yabiduhaye ntabwo twakoze ku bwacu twakoze ku bw'Imana yaduhaye imbaraga ntacyo dufite twazanye kereka icy'Imana yabitse ku mutima nicyo twahaye abanyarwanda uwo munsi nitugenda tuzajyana nacyo muhaguruke dusenge Imana.